Coisa salvo. Essa é uma coisa salvo aí. Aí, Uyahehe. viharahiye. Ese kuvuga gake ntabwo uzi kuvuga. Se ko mubwiye ko mviharahiye urumva ari ibirenze. Urumva wakoze. Mviharahiye nyine. Uvuye gukora iki? Hari umuntu rero agiye kurebayo. Hano. Hi baby, bimeze bite? Bimeze neza. Amakuru yawe? Amakuru ni meza. Ndabona ushima Imana. None ko maze iminsi umuhamagara ntumfate. Erega akazi kaba kabaye kenshi. Oya. None ko maze iminsi umuhamagara ntumfate. Cya nyine akazi kaba kabaye kenshi baby. Oya ntabyo akazi. Maze iminsi umuhamagara ntumfate. Telefone wayishyize. Fone irahari, ariko ikibazo nyine mba nabuze time, nta mwanya mba mfite pe. Ibintu bikubuza bituma utanyitaba ni ibiki? Erega mba ndi mu kazi. Ngambwira ako kazi karangira saa ngahe? Akazi karangira saa 11 ariko iyo mvuye mu kazi saa 11 mba naniwe kandi hari n'akandi kazi mfite nimugoroba mba ngomba gukorangira mu rugo saa 5. Oya akazi niba karangiye uba ugomba guhita umuhamagara. None se ubu najya nguhamagara gute? Mva mu kazi nurira igare metana. Okay, ugera mu rugo saa ngahe? Ntabwo ngera mu rugo saa 5 z'ijoro. Okay, wakanyandikiye na message. Basi yangane gori umunsi nzajya mbikora. Okay, nta kibazo. Wikosore. Okay, sheri wikosore. Nta kibazo ngomba kwikosora pe. Sawa. Neza. Akazi karangira bituma umumagara. Sawa. Basi wabaye hangana gato najya kwitaba telefone. Sheri abagiye kwitaba ndi. Ibintu byamuriye kubitekereza. Tuba turi kuganira bahita bamuhamagara. Akiza ibintu rero amaze iminsi arimo. Ibaze ko twahuriye hariya hepfo mu gitondo. Numbaze ngo yaravuye nyine nabonaga yamenennye sinakubwira. Bari gukora iki? Singuyu se ngana namwibariza nyine byavuga. Ibyo mukuru wavuga nibyo. Mukuru wavuga ni ukuri. Usigaye wirirwa ubunga. None se kuba twahuye hari ibirenze. So kuba mwaho ahubwo wari uvuye. Usigaye wirirwa ubunga basigaye birirwa numva bavuga ngo umukobwa kwa runaka asigaye bitari byiza. Ahubwo se mumarize. Ujya umenya ko wanyu muri abakiriya nk'ubwo ujya ugahura n'ikibazo bakaba bagushimuta cyangwa se ukumva nta kibazo ufite iyo wifashe ukagenda wenyine. Wanciye mu gusuri ndaciye mu Sawa nyine rero uzi ko abantu bose bishimira ko banyu mufite amafaranga nta nubwo washaka n'umukozi ujya muherekeza basi. Rero n'umusaza wacu mukuru ngana bamugira inama njye yarananiye. None se ashaka ko basi mushaka ko nzajya mu mahanga y'ingendo mu kazi kugira ngo ngenze nibwe pacunze. Rero ushaka iki? Basi sara ushaka kujya basi tuzari tugusohokana ushaka gusa ariko ntugende uri wenyine. Basi wajya umenya ko ari we mutoza ufite. Nawe mukuru wakagiye basi umucunga reba ngiye nagiye mu kazi sibyo ujye umucunga basi mushaka ko basi nzaba mu mahanga ngende mu bacunga aho mujya hose. Sinyenye ni erega nawe umusaza wacu. Ase kutari kuvuga. none se ntabivuga wiki. Kandi usigaye bigeze nabi. Ari mu mafuti niyo mpamvu aba yibutsa. Utazongera kuvuga. Cyangwa nzanahagarika
mubwire ko atananiye. oya dadu umwihoreye kuko aje amahoro sinzi byamukora ibyamukora yamumva reka tumuhindure n'iyanga tuzashaka ubundi byo tubigeza Ese wamva tukanga twaguhangayikira buri muntu wawe kandi turagukunda. Ubu ntabwo kondisiyo zirenze basi ntuzabigenda basi ujye uzatubwire basi uzabishaka umuntu ajya guherekeza cyangwa se utubwiye nawe ugiye ese ujye ugahura n'ikibazo twamaga kuva twavuga ngo umwana yambaye n'ikibazo kandi turi mu rugo nta telefone ufite basi icyo barwaye yarapfuye uzamugure nini uze telefone kundiho ya fone namukoreye Dubai yayisize siyakoresha se ariko nyine hari telefone cyashaje waje nanjye kubigisha iyi telefone cyashaje zo kumbwira iyi fone ushaka ejo bundi nzasura Dubai nzareba ko nzayikoza ubundi uriya mukozi we Asiya umamagire azahita unese ashinzwe icyaha Asiya wena umuntu kujya guhamagara akagera agasarara kare hano se nyine mu iyo umwana abyutse mu gitondo akagenda ntuvuge ko yagiye utekereza ko akagize ikibazo ntabwo wamubonye ndetse uri gukoropa wagumye amaso ariko ntimukamurengane bakamurenganya ashinzwe ikintu yaba ari mu mirimo ari mu yindi akajya mu mucungu agomba no kumenya umwana ntabwo amucunga uyu ntabwo amucunga uyu ni umwana ndetse ntabwo amuruta agomba kumumenya akamwitaho yariye none izi saa yose igeze umwana atararya ase uyu ni umwana bagaburira batamugaburira se ujya anambaza ngo wariye uyu nguyu ashinzwe iki hano si umukozi ariko ni umukozi ariko ntabwo ashinzwe kujya anagaburira umuntu mukuru wowe abiteka abishyira hariya amenya uko yanarya amubwira agenda kurya ibyo nyanzagukata ujya umenya cyangwa se yajyana kandi ujya umenya yamba yariye yakarabye kandi nawe uzongera kugenda utamubwiye ahantu ugiye wamurebye uramubona ntabwo yari ari mu rugo nimba yari mu nzira ariko nyine nasohotse ndamubura okay subira mu kazi kawe murakoze si ubundi ubwo nkawe uri kureba iki ariko mama muri kurenganyira ibintu byose mama uyu ni umwana ako wajya ubu uri kureba kariya kanyacyaro niko natiri rwanda kuko umubare y'abanyarwanda ntibazareba ibintu biba birangasinze byane se twamuzanye ngo ajya ndeba ibi ntabwo mwakabaye mugiye ariko data aramuhemba wamuhemba ibintu byose kuba muhemba ntimukavunisha umuntu ari reba akamuvuga nawe ni umuntu w'umwumvi ajye agenda yicara hariya umwana agende ntiyariye reba aho amasaha ageze kambihore ahubwo mwana biraza cyane gato ubwo rero mukomeze mubidiringa ariko we nk'umwana utazi iki se kandi ubu wayo ibintu bya n'abakozi baba ushatse kuvuga iki uri kunyumvira ubundi uriya wabagira abagirwa mu biki ko mbona asigaye ibintu aba arimo mbona nabi nawe nubwo aba ndeba nyine nawe ariko nyine aragukura okay ngaho nawe ugiye mu mirimo yawe ngenda nsigaye niyibereye mu byanjye nta kibazo hari utuntu nyiri kuzuza nawe isubire mu byo wari urimo nanjye ariko mwisubireho bariya ubu ndatazavuga ngo nageze nabi reba numeze neza Yambaye neza kabisa. mbega ijambo ryose ko cyane namutegereje Siri kabisa mani. Kama kawaye. Ntabwo wabyizeye ngo byambaye. abenshi Mani nyine tu. Jobu baramamagaye kandi ko bambaye gakonje nkagabasha no kwikenera. Ubwo kunsubirayo. akazi kawe kaguhamagara ufitanye gahunda Ubwo bize kumamagara mani phone yisize ntabwo. Iranzi mu ngo kumamagara ndi kwicaginga. Mwamagaza amafaranga y'ivanye nk'abase byagenze bite. okay nari bidupange Pangu ndi munsi. Tugera n'ibyo ushaka nawe. kereka tuzajya kwa gatandatu Gatandatu masangahe. na saa tatu
Nari kugoroba. Nashaka. ariko tuzakesha Tugiye kubaza nyine hari ku bwawe bwe. None bitinda cyane. Jewe. kandi abantu bwabo icyo mbese Gusa bizango ndepfi. Nta n'ucara. Gusa. Kubaza no kuza gutora umutima wanjye simanye umutima nawe utwaye ntabwo kwitegura kuzayitegura saa sita n'utuzamuka twitegura byose byarangiye ubundi ngiye niwe ku rukundo ntabwo watekereza atari ngewe buriya ngiye nzarwa roho babyita ibisazi n'uburyo njye mukunda noneho ntabwo napfe ku bwawe nta kibazo nasigira abasigaye nanjye wewe ntapfa kubera wowe ariko wowe wapfa kubera njyewe uzanabitekereza ntabikora ntabwo uzampfira njyewe kubera iki se nasigize mukunda njye ngo upfira ko ntiwampfira nese kubera iki ngese mukunda ugasigaye unyibuka nasigaye nawe uzasigara unyibuka oya ntabwo nabyemera waba umuhungu ari ugomba gupfira umukobwa oya ntabwo tugiye gushwana kandi oya ntabwo bumvikana ubundi urandurika utumye njyane ahantu kubera we kandi ariko iyo nataze kuri wowe nta kibazo uramunda ukunda gusa bavuga umuntu bingana gute ariko mpana imba ndagukunda byose mba ariyo mashini yati turi ego urukundo mukunda ajya cyane nubwo imana akunze abantu ego wanyitangira kutangira gusa kabira wowe hey ndamukunda n'ukuri cyane subiza uko ntakubeshya ntabwo tujya tubeshyanya subiza cyangwa se wibeta ntajye ugasanga wajya ntabwo nabikora nasigaye biri n'umufata uzi n'umfata uzatunyanga kandi iyo nse nahita ntakwanga unamufashe ariko nabyo ntakwiyanga kabiri nanjye ntabwo nzabikora azabikora subiza uko n'inyakura subiza no kubonera amasoko yes okay baby ngatura bishobora sino ryahise nushaka no ubwe tugenda twanagenda gipfa ari wowe gusa ntaje okay kandi gutunganya wanze kwibubaza ntaje igenda kabisa okay ariko ntuninze ukunda kwitegura ugatinda cyane dore nawe